Abantu benshi bibaza impamvu Lionel Messi akomeje kwigaragaza neza muri uyu mukino w'igikombe cy'isi, naho Cristiano Ronaldo we ameze nk'aho ashaje koko nk'uko imyaka ye 41 ibivuga, kuko ibitego nta kibitsinda, gukora ku mupira biba byagoranye. Reka turebe Kylian Mbappe we ukina mu Bufaransa, ati se we bizagenda bite, dore ko akiri na mutoya? Ku myaka ye irabimwemerera, kandi irabimwemerera no kuzakina ikindi gikombe cy'isi cy'ubutaha. Ubwo rero reka turebe hagati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ndetse na Mbappe uzatwara igikombe. Tubihaye amahirwe, amahirwe turayaha Lionel Messi, nubwo imikino ikiri mibisi, umukino ukaba bagihanganye kandi bakaba hakiri amahirwe menshi yo kuba batsinda. Lionel Messi yagaragaje ko adashaje ubwo yatsindaga ibitego bitatu byose na hat-trick ku mukino umwe gusa, naho Cristiano Ronaldo we yaciye abantu intege cyane ubwo yakinaga na DRC Congo bakayitsinda 1-1, bakanganya, ubwo Cristiano Ronaldo gukora ku mupira byari byanze, no kuwukoraho yari ari kuwukoraho akawupfusha ubusa kandi akawutera hanze y'ikibuga. Amahirwe rero, mwebwe mushyire muri comment muvuga ati iyi kipe niyo duha amahirwe cyane, Lionel Messi tumuha amahirwe, cyangwa se Cristiano Ronaldo nta mahirwe tumuha, cyangwa se Kylian Mbappe. Iyo dukurikije igikombe cyavuyeho cya 2022, tubona ko Cristiano Ronaldo byari byanze. Ubwo ngubwo rero tubona ko Mbappe ndetse na Lionel Messi uko bahuriye kuri finali ubwo Argentine yakinaga n'Ubufaransa, bikarangira batsindanye kuri penalty. Ubwo rero n'ubundi amahirwe tuyavane kuri Cristiano Ronaldo, ahubwo tuyashyire kuri Lionel Messi ndetse na Kylian Mbappe. Mbappe turamuha amahirwe cyane, ndetse na Ronaldo turamuha amahirwe cyane. Abandi mwandike muri comment, cyane cyane Lionel Messi ashaka, kubera ko ari wo mukino wa nyuma n'ubundi agiye gukina w'igikombe cy'isi, ashaka ko yongera agasiga ikindi gikombe, kandi Kylian Mbappe nawe ntabwo ashaka kongera gusuzugurwa nk'uko yasuzuguwe ubutaha. Reka tubikomeze tubitege amaso turebe uko bizagenda. Ciao ciao, murakoze. Kora subscribe and share na comment, twikomereze n'ibindi biganiro. Ciao ciao.